Papa kujumva naho utesaho ngaho. Akuze samba mbwiza ukore. Kibona abantu baje gusura ugakubitaho urugi ugafunga ngaho. Akuze paka ngubaze kantu tsubize. O urazindutse nk'iyagatera uraje niwanambwiye kuri buze. Ngiye kubona mbona na kamera ngo ngo safi. Safi ni kimodoka kijya. Wese mbara mbwiza. Bwoza kujya mutaduha kuno. Biri sire urari maje gufata umwanzu. Nayo irangufu nayo maje kuyishyira hangana ngo nayo gukinga. Nuko nubona imboye. Ngewe uziko y'umuntu yikingiranye. Hoya. Ahantu harimo imbabura. Bira ni n'ubusuko koze mwana wakagombye ko wamamaga kamwe ati safi ndahageze. Na kiba. Okay, ngaho noneho bakundi ba RTV ndabimwemereye. Turatangira hanga natangire bira byagenda. Yabya maji dushyiraho kuno. Aha bira byambe. Oya niringi ubara katubivaneho. Dusohoke ibintu byo aya paka mwana ari ubwo nibar kujya neza rwujya ngo urajya mu mwesha kuko mana cyasima ya aka paka nyine ubutano nugakore bibi yasi ubutano ndajya nza eh ungaragaje ndi kwitekera igikoma mbona nabimenye impamvu warugize impamvu warubanze gukinga kwa kujya ngo utaza kuduha gusa uzi ikintu gitumye mbikwemerera mu buzima bwa yesi nyamenya kwirarira cyangwa kwihagarara nge nigaragaza uko ntabwo nigaragaza nkuko uwo ubishaka nge nigaragaza safi ku giti cyanjye apana kuvuga ngo nigaragaze ko runaka bikeneye cyangwa byo kuvuga ngo ndirarira ntabwo nyamenya kwirarira nge mvugisha ukuri kuko uri guca muziko ni gushya rero ko wamboye netse igikoma nagitangaza kirimo n'ubugari nabuteka sibyo ahubwo uzi kubuteka babarira we akore bashyizamo gashyushyu kenshi menya ega umenye ko nyitekeye mu rwayi wa mugabo none se kwanza bencho moyo na mugoze itaza gukomeza kwa ibicomeze eh ni ya indi y'umuriro nago yize se apuge sakura aba barateye imbere eh nirure mu ndacumi tumva ku isi hindi eh iyi muriro maje kuba mu ncumi tancomo nago ushyira mu makara ajya mu dukara duke cyane ubu ndacomeye kujya nyine naza gukomeza yemwe abantu musafateka ku mashanyarazi yego bava paka wajuki nze sisu okay neka ku mashanyarazi umeze ute fresh ubu ndabizo wavize ngo uragenda kimwe gangwiza ukuri kambe ncomere banzo nganiza ndo mfite uyu dukuru twi kwanza tubanze dusuhuze bakunzi ba RTV reka tubasuhuze twatumaze iminsi twaragiye ahantu nababwire ko wihana kubwo kuza ntunguza kamera sinihanye nihanye ibya mbere birabyo tuvudukangana ntago turi bubishyireho natangira hano hano wemeye kwambara ku kamikora sibyo hanyuma rego ntungwe uje usanga akagapira n'agakuwembe ibaze wari agatuza koze sinzabone n'amupira nambaye ubundi giye guteka kubera ikibi oya nyine no se aha ni muruko siko bimeze narije nabwo namamvu yo kwirwa namara imipira nyine ni ko niko hore ubundi mipira n'ose ko hari mu rugo nari kubandwa nani ngiye kubona ngo nayi gukoma none dukubitanye ndi kuva mu nzu zanya gashushu za muntu sipa bana na yango za shaye koma shaye ko twarije gore aha bakunza RTV reka tubasuhuze twizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose tunabiseguraho twari tumaze iminsi twarigize ukuntu mutatubona safi bamuhaye umuti cya gihe aranyima none ubu ngubu we urumva wari kugenda yoroherwa njye none nararwaye birembeje hanyuma reka tubasuhuze ubu ari njye ninde uri gukora Apa kampa bare ya. Ubu bagwaye ubuki. Okay, ngagura umugati rero nembura ngo gikoma. Ubwo se mwatega gikoma kitagira umugati. Oya, sima ya nawe umutumye kurumva nago na. Hey, ahubwo rero urukwihuta reka nange mpite mugaruka aho ngana nange. Iyo nda aho nahagarisa. Nange uko bazanuzuma yaho gari. Ariko kwanza abantu susa abantu bakunze ba TV turabashuje, tubahaye ikaze muri famiye yacu. Katwizera ko mwakomeje kudusengera namwe tubasengera tujye kutatongera dufatireho tukitongera twiganirire safi banzuhuze kambanze nsuhuze nanashimira abantu mu by'ukuri mbikuye ku mutima cyane ko uyu munsi turi kwa kangahe pa nimba uyu munsi turi sandred ubwo sunutse nguye ingubwe uyu munsi sara sandred aya mwana mbwira mu kinyarwanda ku cyumweru turi ku cyumweru ni umunsi wo gusenga mu by'ukuri uyu munsi turabasabira imigisha myinshi ku mana mbonera no kubasuhuza n'abashima babwa ni ku bantu mwese twabanye mu bibazo byanjye nasumaye ku bantu mwagiye mu inama ibitekerezo ndetse n'ubufasha ndabashimiye imana ibahe umugisha pe imana ibahe umugisha sumayo baravuga
maze iminsi ari njye uri kurwana no guteka buri gitondo nabyuka aravuga yego buri gitondo nabyuka ngutekera gashyu nyine ibyo byose sinje byabyigezaho nabagiye bama ubufasha kuko urabizi muganga yarambwiye ngo ese wa mwana ko mbona uri umukene simaye mwohereze wa mwondore cyangwa mwohereze wacu baravuga ngo imana niyo nkuru kandi nanyine nitwa niyo nkuru ewe cyo nkuru safa niyo nkuru safa are kwizera nyine imana niyo nkuru nawe byange bikune nzi ko nzabona ubufasha bwo kuba nakondoza sumaye na nikicu nacyaje na nikicu na ifite si bintu amafaranga 1900 na yimfite na isi neza nega mu moto na ndi mafaranga nari mfite ariko mu byukuri sinigeze mbura ibyo kondoza sumaye ari isombe ari inyama inyama zari gabanyije mu rurumba w'inyama gabanye mu rurumba w'inyama nyine harababyeyi bafite umutima haraba papa bafite umutima mana we use nawe singwa ngo mbavuga amazina cyangwa mvuga izina gusa muri abantu bagaciro kuri twe ndabashimye kandi simya nawe nzi ko nuko yagiye kumanda kugura umugati ndamusaba mfashe abashimire namwe by'umwihariko kuko muri ababyeyi hari ukuntu umuntu aba afite ababyeyi biwe ariko ntibamugirira umumaro kurenza abo hanze icyo nicyo kintu nabashije kubona burya ngo gira neza wigendera udateze ineza yakukanya irahita kugarukira ahubwo igihe runaka nawe utazi birakugarukira rero natwe ari ama nkunda kuvana ngiye sinjya nkunda kwiyemera ngo sanga umuhungu avuga ngo ngo ngiye ngo na muri cadastre ngo nyewe nabo nakora biri kubera iki kuri wowe wakwigaragaje wowe uri nimba ugiye gusura umukobwa ngo uragenda ugiye gutira uratira iki nimba wambaye ikabutura ashwanya genda uko nyine barakwemerera icyo n'Imana nijya kuguhindurira amateka izaguhindura bitewe n'ibyo wagize gute wakoze ariko nushaka kwigereranya na runaka cyangwa kumugirisha niba unashaka kumera nka runa na muntu ugimera nk'undi buri wese bafite igeno narivukiye Imana yamuhaye mbere yuko imurema rero ngiye bunyine ni yingi sinzize wenda harabyo bambwa ngo kuvuga ukuri ngo si byiza ariko nanone kwiyemera ukuri guca muziko ariko ni gushye ariko ikinyoma kiratinda kikakugaruka hahandi wawe ndi wabeshya amaje kumenya ukuri iyo muhuye ugende ubebera ariko yamubwije ukuri ewa nuhora wumva ukeye umutima wawe nta kibazo n'ikintu cyane kabisa rero imana nayo ngumoje kwibyo ngibyo ha hariho nk'aba mama bagiye bambwira ati safi irinda itangazamakuru safi irinda itangazamakuru yego ariko baratwanga we ko mutwanga we reka nyine mbivuge mu byukuri ariko neze kutabyemeye narabyemeye ngaho narabyemeye sawa gihukizwa narabyemeye ariko nanone ndigarura neza abantu bakazamenya makuru nyine nanye narabyemeye nanye ndavuga ne ariko amungane kanigarure ese mu byukuri n'indi nditangaza makuru kandi mu bihe narindwa bakunzi bacu mwibuke mu bihe narindwa mu rugo baranze kumvuza wowe navuze izina waramvuje nago twari tuziranye nanye nago nari inkunzi ariko kuko itangaza makuru ryankuriye ubuvugizi naravuwe nongere ngaruka hanga bansohora mu nzu maje kwajyamo amezi atanu nakubisindura ipfunsi hose nabuze amafaranga yo kwishyura ni mwebwe navuze izina mwanyishyuriye naho sima yarwariye ari amafaranga baduciye ntabwo nari kuyabona ibaza ko papa namubwiraga n'ibihumbi cumi ngira mu murengo ngo safi ngo ariko ngo amafaranga none akaza akikokora ngo ahe ngo ngaho mbwira noneho muteze navuga ni icyo cyo kirabivuze yewe ngaje kuba ngo ushaho wa mwana we ngo ngukora ngo wakagombye kuba uri kuma nkibaza kumana na cumi y'iki koko kuma ndavuga ni oke nta kibazo haje abagira neza biturutse ku itangazamakuru kwa kune navuze nimero ngo ati tugiye kuguterateranyiza uvuze umugore cyane umugore aravurwa amera neza nubwo yenda muganga yavuze ngo tuzagomba kuzabona amafaranga 1500 akaza gutsirika hano urumva nyine n'ahantu nayakura naho ariko nzi ko hariho abagira neza bagifite umutima aho bose nyine tubasabiye ibyiza kumana imana igikomeza ibaho umugisha uko bwije n'uko bukeye kuko twe ubwacu nacyo twakwishobora hari n'undi ahubwo nawuciye mu ijambo bambwiye ati ujye ukunda gusenga yarambwiye ati nubwo bibiri ababikoze ukajya mu bapfumu nibyo nagiye kwa muganga kuko sinari bari bambwiye kwa muganga ba kizungu bamuvura indwara adafite
umwana yaranegekaye ngira nimba mwarabibonye mwabonye ku mwana yererana umugore yaranegekaye uri muganga arambwa ati ngenda muvura mwaba muri kumwe mwaba utari kumwe akire ewa urumba nyine iyo uri muri stress nashinga kimwe gutekereza nese ngwana oh ni gute se natahita njayo akamumvura akambwiye ko ari bugaruke ikintu uko atagaruka ariko nimba ari bugaruke reka nge buri abavuga ngo imana yanga icyaha ikemera abanyabyaha cyora kwa narakoze ikosa rivangiye kwa muganga arambamvurira umugore si uko mwanzi nuko mukunze ni uko nshaka kurwanisha kandi n'ibyo nawe yandwaniye iwabo bantu byako akavuga ati ngenda haranira urukundo ngukunda n'uruki umufite amaraso ni byiza ko abakobwa ni gake cyane usanga umukobwa abyaye umwana umwe babiri batatu kandi badahuje basi ariko sinaye ati ngiyewe mu buzima bwanjye iko byayimeze waba uri umukene waba uba muri rigori waba uba hehe cyane ko nanubushobozi ufite wenda nyine bwa hato na hato ababizi barabizi ariko njya kuba hafi nk'umugore wawe kandi nanjye ndagusabye uzambere umugabo nyakuri utagendera mu matiku cyangwa mu mabwire ubundi twebwe dushyire hamwe dusenyere urugo rwacu mu by'ukuri ibyo twarabikoze kuko mbere y'uko Oliver zahari umumama nawe mushimire wari wamaye igishoro ngo Sumaya atangire gucuruza rwose rikumva ariko aho atangiye gucururiza ari nabwo ryashya ryahise rizamuka bahita batangira kumugira gute kumugirira nabi Sumaya bahita bamuteza biriya byose bya nibyo nyine ntabwo byari ibintu bikaze yari yamushakiye igishoro ngo ajye mu isoko nyine kuri abacuruza mu bitandi ibintu by'imbuto ariko nuko nyine byari ibintu bishimishije kuko nanjye navaga mu rugo nkajya gushakisha ayo bibiri cyangwa naba mbivuze nkata nkajya kumufasha ahubwo ni oke reka nkusigarire ahangaha niho ucururiza nawe ujye guteka urye n'umwana ndetse na mama nawe nimba hari ibyo ari gukora ugire utwumufasha noneho uragaruka usigare ucuruza izi mbuto nawe njye kurya nuko twari twibere ariko nyine ishyari ryaje biba ngombwa ko nyine bamukorera biriya byayindi byose sinigeze nanabyitaho ngo najya kubikurikirana aho nasubireyo nasanze imbuto nyine zarapfuye ibindi byarabuze urumva ntabwo nari mfite gutekereza nuko nyine ndabona nta kundi nawe ndamushimira nuko Imana igiye ibaha umugisha urumva ibyo byose ni ibyiza bagiye bamurera ngewe nyine atabasha kwikorera kuko umugore wanjye tukimara kujya mu ibyo bihe acuruza ni nabwo nahise mfata umwanzuro ndabona oke angiriye inama ariko nawe baravuga umutwe umwe wigira inama yo gusara ariko umugore mwiza nakugeza ku iterambere nanjye yari agiye kugeza ku iterambere kuko yari amaje kumwe ati genda duhige provisoire yewe nayiruka nsaho hasi hejuru provisoire ndayibona maje kuyibona ngirirwa ubuntu mbona umugabo nawe mushimire harandihira njya kwiga imodoka kwiga gutwara none mwibyo bihe shitani n'umugome ufite na code nari kuzakora ku itariki 20 n'esheshatu z'ukwa kabiri ahita yikwitamo ibyo bibazo byose hakaba hari n'undi mu mama nawe wamfashije mw'ibyo bibazo nawe ngende mbashimira mwese mwagiye mumba hafi na bamwe kujya kwiga nawe ni ukuri ndamushimira ye baba we bose bumve ko mwese mwagiye mumba hafi nagiye kwiga kubera stress ndatsindwa ubu nzongera Imana inshoboza nzongera njya kwiga wakaza nabi birapfa cyane kuri pati kirage nago gishirira oya nago naco moyo ako gakoko mina nago kukonde biko nzane ikiko se nkagu hanyuma barugikomeza rero bose bumve ko tuba tubashimiye ariko ahubwo hari akandi kandi tukigaruka kuri byandi nyine ko bavuze ngo hano ngenzi ngo bayiteze ibintu nta bintu nijoro bijya bigira ino ngo ubone mbese ntuze Sumaya biri kumufata cyangwa nawe hari ikintu bigiye kugufata rero aho ngaho ikintu nakubwira asubwo ni ngombwa ngo ubuzima bwose mbushyire ako asubwo ni igiti ubundi mbamye kuko njye mbafata nk'ababyeyi nta n'umwambaye kuvuga ngo ndagire nyine icyabaye nyine cyabaye namwambaye kugira ngo nihagarareho Sumaya we kuko muganga we yari yamuvuga ati nagakize neza agomba kuzamutsirika nyine urabyumva ntabwo twaburamo utuntu ariko nyine njye nyine ndongera nkasubira muri hari ukuntu ndota nkarota ibintu bitari byiza byerekeye no kuri wa muntu ashaka kongera gusubiramo izina rye kuko niyo ndivuze rirankomeretse mu mutwe wanjye nkabirota ibintu bitari byiza kumva ni nakundi cya mbere nuko ndamutse amahoro wenda bajya bavuga ngo uburwayi hari igihe bugaragara
bwaramaje kukumungwa imbere cyetse nani babuzagaragara bwaramunzwe ariko ubu ngubwo ndumva sibyo utwo tuntu tuzamo twatuna tari kunyina nago mba numva ibintu biba biri seriye kambivuga. Okay. Hanyuma rero nise bitabije nuze sima yagiye kuzana mugati hehe munuze shararwa bayi paka ariko aravuga neza akavuga neza bikavuga bitabije. Uzi yarije njye muganiza mwana se mbabaye umwizi kundi akibuka byaye ni byose byagiye byo. Eh bibihese. Ah bonanye nakoze ubuswa bubi kutira natafashe na recording acyaje twa turi kwa muganga. Eh gwinje ndi coding. Ah uri fa. Uya sabye bakugira abuye no kukiganira. Eh twabyaje no kuri ariko wa mungani ahubwo akiri ukora uranyuhukira ndaza kumwumisha cyakiganira uje mu murezo zabanze mureka banza gire eh byamuteyonga akabangwa reka reka ngo ibyo ngibyo se byabaye he nyine kumva ko nakiyo n'ikintu nacyo reka vuga nako rero kuko maze iminsi nange noroheye ari nge uri gukora akazi ko kumwondora nyine mutunganyiriza naba meshi ariko bakitondeye koko utabeshye igikoma kingana gucyo litiro nka zingahe n'icyo umuntu umwe cyangwa nawe gucyo paka. Ekamubwiza ukuri sibyo ijya kuri cyera ko none oya kamubwiza ukuri hano mu gipango harimo abana bajya muri batanu b'uyu mugabo aducumbikiye rero nago najya guteka igikoma ngo neke mu gasafuriya kangana gura iki gikombe kimwe kandi nabandi nawe nge nago mururumba nawe ugira ngo nimba mishe ngo nerure ngo ngende mu n'umugore namubwiye ni mu gihe aba naba tubafate nk'abarumuna bacu bashiki bacu cyangwa se bakuru ba nimba duhishije bahamagare baze dushyire hamwe dusangire rero nago wajya gukora akantu ngo wowe wenyine kubera iki se ariko ana mugana cyane rero niyo mpamvu ko kantu watekereje nako batetse kishi na ah je ndaje kambaze mvugane na n'uyu mugabo eh uramwana n'uwa mwana nawe n'uwa eh no uzi kuntu karakana kankunda ndaje rukumba rero bivuze ngo gikomeye gihiye turabwe bakaza tugasangira wenda akagiye kijya muri terms kugira ngo usumane naze kubona icyaza kunywa ko abakeneye kunywa buri kandi kwa gikeneye ameze nk'umuntu twite abantu ayo nako umuntu wose azi woronka buri kandi umuntu wa eh umuntu wose eh ni woronka buri kandi umuntu ariko inkubira nyine kuko amazi iminsi arwari bira bintu bya birakonka birako ari bivuze ngo abagomba kunywa gakoma kare minshi nyinshi ukinda guteka cyaha cyamuka cyaho ukinda kumuha ibintu by'imitobe nyine by'amafanta ibintu ahubwo uwo mukandi wuze gukora ji eh sha ndabizi ibishyimbo ibishyimbo mvuze ji nawe mvuze ibishyimbo nyine ji y'ibishyimbo no kugura nyine agiye avanye umugati ngenge ku ibyishakira kuko aho mbishaka niko inanasi na betrave ni nibyo ndibona gure kuko betrave nyinshi cyane n'inanasi ngure n'isukari inze nkoreje kuko betrave nyine tuma wongera amaraso mu mubiri urabeshye kuko amaraso n'amaraso afite mara kubera bitukura oya betrave zongera amaraso niyo nyine inanasi ndaguranye ariko betrave nyibe nyinshi ku buryo nyine harajyanwa agakoma agakupita amaraso abunda agatagira byo akazamukira mu birere boni Nuri kuvuga? Nase. Nago yakuvuga. Nago yamenye ko waje. Ngo batsine bose. Turumba tari kuvuga. Sumu sumu. Sheri ko batinze. Eh. Ana we. Yitwa no shika kumara zo genda gucumbagira. None se paka ko ndabisanze bikora. Ndate. Bawe mufashe. Turate. Je nagiye kubona mbona araje. Nikabaye. Turatete. Ngo nigeze navuga ngo ndasonga ubugari ngo arabifeka. None yatungaza asanga nitekeye igikoma. Nisubaye ruki. Nweze kaje na haruzara mu. Bari abana bari bari kukubwira ngo iki? Mukanye bari kumwira ngo igikoma cyahiye ngo tuze ni nda. Ari kumbaza ngo ni iki mbiye kugura? Eh. Ndabwenda wabwira mukanye. Eh, aka kandi gutunga kamera kandi urumukora. Turatete. Yabo nani mubariruze? Babe mumbarize nani? Babariruze hano. Sumaya. Tutunguranye kwari twiteguye ibyo mvuye guhaha na mukwate. Ni mume. Kandi umfata. Nako abidukora. Yee, bakwe ngarate. Cyangwa ritumwerekana. Hmm? Utumwerekana. Yemi sakano nyereka. Nese kubona kugira ngo gakeya cyangwa cyangwa. Sha, ni hari ararwa yari. Nganye nagaramera neza. No bumpa mu namweje kumwe.
Ugeze kurwara.